finir à ta choc qui va travailler en gagnant un jet. Ok, le cadeau sera pour moi, le gendre, toi qui les ronds, il y a des papiers à la langue. Je vais vous dire que je suis un peu plus de temps.
no kuvuga ngo ni nge kamara kamara yababyumve neza ariko ubwo nzaba nasezeye BTN kuko sinzakomeza kuri umunyamakuru wewe nzagera mu bindi wese nge nta rwose ariko ati nigitangaza makuru nzasinyana n'icy'amasezerano ubwo baba ndi bamamagaraga bafata message batumaga abandi basubiza amerwe ikagera gufata umwanya wanyu Hariho bamwe mu bajya gukora inkuru ariko bashaka indonke umurongo nihaye no kuvugiza nzakomeza muri uwo ikindi ubwo nabivuze babatwambiraga ngo ariko ngo urumva mukandi urebye ubwo nakoze urumva tifa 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 babone hi Latifa Latifa meza fresh nakitegoraje mu kiganiro kitangira saa moya kuwambere no kuwa gatanu kuba bagomba kunyakira ndi hehe mu baturage saa kumi n'imwe gisohoka muri dushe papi uri he wageze hehe Je suis un peu plus de temps. Ushimira nyine ubwitange ugira mu kuduhitura ni program manager ni ushinzwe ibiganiro byacu byose iyo kitabaye ni uri ibisobanuro utari wakereye umuntu ibisobanuro buri abantu bari kutureba abantu bari kutureba mumamona nyine ariko numubona bara kuri microphone mu gitondo yitonze ameze neza ariko iyo iminota y'ikiganiro igeze iyo gusimbukanye reka tumwumve Yes, Je suis un peu plus de temps.
Jonathan!
Je ne sais pas si tu es un homme. Abu Dhabi. Abu. Niyo ndirimbo rero ngiye gutura abantu bose kugira ngo tegeye mukanya mbivuze n'umwaka mushya muhire Colombe shakira. Wibuka muri uyu mwaka uri imbere ya kamera ngomba kuri utari byagenze bise yawe ari byagenze kuti ibyo tuzibagirwa aha mira aha mira Ari tugere umwuka mu makuru byagenze my microphone atubwire Karera yaheze umwuka mu makuru. Tubwire. Ikiza, ngo se abadukuke niba bimenye rimwe mu bimenye. Uko naje ntabaye. Oya, wenda buri mu bakurikiye. Ziriya ni struggles nyine duhura nazo. Eh, abantu batajya bamenya. Eh. Ziri mu mwaka mwawe so kwirekura ku buryo mugiye kuvuga amabanga ya. Amabanga y'akazi. Ya nakubajije icya ikintu utazibagirwa. Duhera umwuka pe. Eh. Uravuga bikanga. Eh. Ubwo umuceri wariye Introduction. Capo, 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 Capo
Hanyuma Jire ni iyihe nkuru wigeze ukora mu makuru ya sport kumva birakubabaje niba ari ekipe simbizi uko byagenze niki ni iyihe nkuru wavuze ikakubabaza nkuru ya mbere ikamubwiza ko ntakubeshya ni igihe ko Bryant yitabaga Imana nkuru twavuze twese buri munyamakuru wese wa sport nkuru yavuze nkumva yuko akababara kuko Bryant ntabwo ari umuntu wakundwaga n'abantu sportifu gusa akundwa n'abantu benshi bagiye batandukanye buri muntu wese wavuze iyo nkuru yaramubabaje yamara kwigeza gushyiramo indirimbo Kobe Bryant yapfuye afite indirimbo y'akababaro Kobe Bryant abantu bose baratubwira bati kureba indirimbo no kumva ikiganiro mugiye gukora mutangiye ku nkuru nk'iyi ngiyi ari ikintu cyiza cyane ariko mu by'ukuri ni inkuru yababaje abantu abandi bose abenshi none ikindi inkuru nanone twongeye kuvuga ibabaje ni inkuru y'umugabo wita Patrick uyu nguyu yari team manager w'ikipe ya Gasogi United nawe yakundaga cyane ibintu by'umupira w'amaguru aza kwitaba Imana azize impanuka ngira ngo nabwo ntabwo ari ikintu kigeze gishimisha abantu muri rusange ya hanyuma buriya nk'iyo uri muri siporo usa nk'udukorera ka introduction ka siporo je uyu munsi rero muri siporo zone nk'uko bisanzwe turaganira ku makuru menshi duhera hano mu rwanda turavuga kuri shampiyona y'umupira w'amaguru icyiciro cya mbere turavuga ku cyiciro cya kabiri muri afurika turavuga kuri CAF champions league tuvuge kuri CAF confederation cup i burayi turavuga kuri CAF kuri UEFA europa league ndetse na UEFA champions league aho imipira myinshi iza kuba kuri uyu munsi cyangwa se amayikipe menshi agiye akomakomeye aza guhura kuri uyu munsi kugira ngo n'amatransferi
kujya kugera mu kwezi kwa mbere kwa 2021 ngira ngo turaza kwigarukaho izo ndi muzacika ufite introduction yes no ni se wagira ngo ejo ni bazacika sawe ejo ni muzacika ni uyu munsi ejo ni bazacika kubabwira kuri introduction y'uyu munsi ko cyangwa se hanyuma wa muntu uvuga ngo yari mwari kumwe na Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Harimo Jane Paul dushime wenye nitwe abantu bakunda kubona cyane nuko karera mu bona makuru ariko buriya nabari muri team ya sport nabarimo ndetse na wasiri abuga bose nabantu dukunda gukora nanye mu minsi iri imbere nzaza nawe uzazamo tugashiramo wenda naba dukunda gukora na harimo Jeff Irene harimo Trezor abunga abana bakunda nta bundi abo twakora Irene cyangwa Jeff cyangwa Trezor mwadahari tubyo ni ibintu bitabo abunga bo tuba turi kumwe nabo bwe team yose muri rusange ni timu yose hanyuma indirimbo ukunda yes urabicana wabyina niba ubyina niba uririmba whatever byo kuririmba ntabwo ngiye ehe urabyina indirimbo urabyina ehe wabakwifasa ehe ntatusabe indirimbo tuyumve ntatusabe indirimbo ya Jason Dolorita love not war love not war urukundo ntabwo ari intambara ntabwo ari intambara ngaho noneho ni muyinde DJ no no DJ araje akwemeza DJ bundi rega numwe kumubombe Colombe na kumwemera DJ Colombe Colombe kumwemera se kumwemera cyane za muri ndi nasha tujende mu bwo Love no war ewa na kapsa na yi mamita muka ngo DJ umwe kumubombe tumamu cyangwa tuzamu Love no war ko ndabumva cyangwa yuko ntako yaye indirimbo ye ntabwo yabura ntabwo yabura ntabwo yabura abanyifungo none wakiriye wakiriye one of the best wabonye igipota mwiza mu makuru kamera akora aho ariko reka tuze turebe shuge yambaye inkweto shashe ni vietnam amazina ya nitwa Janvier Kamanzi Sengabo tangira tubwira nka kwa signature yawe ya signature yawe mu rugo rwa bimeze aha yagushije muri tatu rwa ngo Janvier Kamanzi Sengabo gite TV mu bya Kigali nakubazaga iriye bantu bakoresheje Janvier kugira ngo uyu mwaka uwukimeze neza ufite swaga n'izigizo ufite umuti amabwiriza yako nako ya covid 19 yakaga twinjije papa yafataga mbere iyo mpamvu nabanje kuba ari nanjye babiri bakoramo mbashe kuba nabyubahiriza kabisa nubwo buryo rero ni mpamvu tufatanyije kuko kabira ajyaga abivuga ngo korona ntabwo kimwe kiri cyo cyose ninatwe bo tugera tubigeza ku baturage so ntabwo ni wageza ku muturage utabashe kwirinda ho bwawe Janvier agakoryo kakubayeho muri uno mwaka wagiye gutara inkuru ni akahe oya dogo kubakwibyiki ngwiki ni gute umusirikare bamwiba imbunda rero parisi imodoka ahantu wagiye se bakakuguruka ni ahantu wagiye bakakuguruka muri uyu mwaka
ariko ikibazo ngewe ngiye kubaza iyo ugiye gukwa ku muntu inkuru ati akwihamagariye utangira umubwira ute kugira ngo umukomveke ubigenza gute kugira ngo umuntu yemere kuguha amakuru icyambere cyo rekata kubona amakuru Niche kintu kidasanzwe umva kiri special uteganye umwaka w'inawo nyabina rimwe n'usanye nka mwaka nda twese isimusange twifuza ko ese ibona yarangira n'ubwo cyangwa ngeza kandi kwa kandi yashye isura cyase ariko nabo twifuza yuko yatangira ka tende ka yuhan bikaza kugira kigali Buga komeza twongera tukarya sho yandirimbo yabonetse yagezeho DJ reka tuze tukarebe ariko na karera be hafi kwanza bose bagasipinge nako bakadensinge kuko they are sipping karera niba bakoranye practices ne mwarepetanye karera ne oya ndiri bareka tuyire zamura kwagiye Trezor, welcome man. We know what you want. Yeah,
Alright, ikindi kintu wenda njye namwibariza hari challenge uranazo mu kazi ariko rimwe na rimwe ukazihanganye. Ni iki kintu cyakugoye kabisa ugitangira aka kazi wenda niba nakoze hano gusa harangiye henshi wagikora ariko hano by'umwihariko uyu mwaka by'umwihariko muri uyu mwaka ni iki cyakugoye? Urebye twagiye tugira imbogamizi nyinshi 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 ntabwo cyabura kuko videography bijyana n'ibintu bya sound by'amajwi kugira ngo uzakombine ibyo bintu byombi ukombine amajwi n'amashusho usanga kenshi ari ikibazo nakaruka ari tekinike ako kantu ntuhageretse ahita kumva wenda bakumva umva ngo baze Trey mu biganiro byose biba hano kuri BTN TV ni iki kiganiro cya mbere kikugora uvuga uti iki kiganiro kweri buriya ibiganiro byose mu ndirimba panike ibiganiro iyo kigiye gutangira ukata muri panike byanze bikunze biba bipfuye ari cya kintu bibwira ko cyoroshye cyane byose babanza batuza ariko nubwo watuza hari ukuntu uvuga uti ewana iki ngiki ewana mbira icyuya kabisa muri ikintu vuba cyane cya mbere ni amakuru amakuru ehe cya mbere ni amakuru njyewe hari abantu twagiye twakira nagira amatsiko nkababaza ni se impano zindi mufite ni izihe hari benshi nagiye mbona babyina neza hari abazi gutambuka hari ni byinshi ngira ngo karere abazi kuvuga amakuru cyane ubona niyo ariko nsanga rero ubona ari byiza wowe ni iyihe mpano yindi ufite usibye ibyo wize njyewe beside ya tekinike nkora ndi no mu buhanzi ako ubuhanzi bakita gute T-Nex ariko n'umuhanzi umaze gusohora indirimbo zingahe kugeza ubu watangiye byanjye urayifite screen ni yawe ariko nagiye nageze amahirwe nza kubonana n'umugabo witwa Reza Beat tugirana amasezerano atangira kumurira kunyanga rufite tugeze mu ndirimbo zimeze muri zirindwi nimba ntibeshye zirindwi ariko z'ama audio gusa kuko we akora audio nta amashusho ntabwo bari nta no ntabwo uri bugende ute buriya ibintu bijyanye n'amashusho bisaba kubanza kwitegura cyane kugira ngo ukore ikintu kiri ku isoko ry'umurimo man njyewe ndashaka freestyle man cyangwa nimba DJ ari busunikemo ingoma aya nabanza duhereze ku mirongo aho ngaho ntabwo ntabwo umuntu w'umurapa akora umuti ibintu rwose ibintu nadukubitireho nadukoreze duhe bana duhe kapo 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 urahita ugaruka ubyine aho bakamishyira ngatishyira aho ba ari sudi sudi shani maze katu wasi turahari kugira ngo dukusire iki kintu aho tuzagatiza abantu nabo bazafatira ufite YouTube channel wenda reka tureke indirimbo wenda zaho gucaho ufite YouTube channel kuko njye nabwo ni iyihe bagusanga wowe ugiye ufite next OG muri rusange OG next OG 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 ni OG nyine ni orijinali ni orijinali arandi makopi yo bari OG dukubire aga freestyle kabisa freestyle dukubitire freestyle kabisa ya ni ifite next fit Puff G ya sote jari demi witi harimo iyo iruka nshyashya ni ndemera na turakisireya ariko reka dukore ya foto yanjye ntarebe ngo wagiye ukira yuko
wakiyumvira yuko igihe ugiye kwiga mbese amashuri y'ijisho azarangira ryari mbese washimye ubushitsi cyangwa wabonye abandi nikundanira muniyumvanamo nazababazwa cyane no kumva yuko aho wagiye uhamerewe nabi hari ubutunzi bwinshi ariko hari amafaranga ariko nta mahoro gisinjya nibagirwa udukino twakinaga two mu bupeti tugikina gute kwihisha na karere ibihe byari byiza cyase njyewe nawe byari nka paradiso n'ababyeyi bacu nuko tuzabishinga maze tukabisoza tukabona abapeti tukabyara tugaheka ibihe biradutangiza ikaramu abakunzi ba BTN TV ni ibisanzwe ni amakuru turayafite entertainment dice colombe agaves mu ruhande rwa neza uhagaze bafite guys muri tekinike hariya banitayari murabizi kugira ngo bigire ibyishimo asanti kabisa tinex wakoze cyane reka dushimire abantu nawe mira kandi kandi ku ndirimbo nshyashya yitwa ndebera nari iravuga ngo bimwe mu birango bikomeye by'igihugu fashe ibendera umanitse ikiganza wisezera uhe n'ubutunzi mbikoresheje ikaramu kuko nzi ko ari yita vuguruzwa kandi ngo aho yanyuze burya ntihanyure kwabo n'imbere ya padiri bakasambira ibyo gukorera siri mpeta ku rutoki pe maze usubire yo namaho maze wumve kiye ugiye bwa bufifi no bufifuge umukarikazi ukire n'aba spende rest of my life uti dayi inyuma musefe ntaranteye wakoze cyane tugiye tugushimire wakoze cyane reka dushimire abantu bose twabanye kuva ku isaha y'isaha kumi n'iminota mike cyane n'igicanga twari dutangiye reka tubashimira impande zose murimo tubifurize umwaka mushya muhire ndetse dushimire biziyonzi wese gusa bitewe kandi mwakoze cyane mwese twabanye abakunzi ba BTN abakunzi badarimo gukurikira ibiganiro bya BTN n'ubundi birakomeza ibyiza biri imbere murabizi umwaka turawusoje wa 2022 ubu 2021 butugiye gutangira 2021
nizere ko buri wewe wamaze gutegura ingamba nubwo dupanga n'Imana ipanga wabona ubutahaza ikindi kintu kitari corona ariko turasenga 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 ugomba gusenga kandi bikaba byiza ko upanga intego zawe kuko udafite intego nta kintu wagira umwakoze cyane blaze reka dushimire rero bose bose muri rusange tubarakiye gahunda za bitiya tv mukanya kwisata tubara amakuru nyuma yaho hari Prophet Claude nyuma yaho hari Mignone ibindi bintu bakomeza gukurikira turasoza umwaka turi kubera umwaka Mignone umwaka Tronc ni byiza cyane udakwiye rushinge uri kumwe n'abakozi b'Imana babashyira mu biganza by'Uwiteka ubundi umwaka tukawutangira neza mwakoze mwese twabanye ko mbere yo gushimira mbere kwifuriza umuryango wanjye my mama papa umwaka mushya muhira abakunzi ba BTN urabona nasuze girlfriend yawe Yes, I'm going to go to the house. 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 I'm going to